bino bikorwa navuga ko atari byiza by'uko bamenaguriye imodoka, ndetse abagerageje kuhagera babashije kuhagera, ariko Shema n'umwe mu bantu bageze bwa misha kugira ngo atubwire ko byageze. Shema, tubaye ikaze. Yego, mwaramutse. Hano muri iki gitondo cya none amasaha 12:00 ubwo tubyutse tukabona imodoka zacu ko ari ebyiri zamenaguritse, kandi nyamara izi modoka zari nzima, zimaze igihe ziparikwa hano. Izi modoka zimaze nk'imyaka irenga 2 ziparika hano. Kuva zaparika nta n'umuntu umwe wari akazikozemo. Amakuru ari kugaragara ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube na TikTok muri iki gitondo ubwo bari baje gushyingura Mwarimu Clement, haje kuba hagaragara imodoka ziwe zamenaguwe bikomeye. Ibi bikaba bivugwa yuko ari abanzi be cyangwa se abantu bari bahanganye mu kwigisha batashakaga ko zino modoka zakongera gukora. Zino rero zari imodoka ebyiri nk'uko muri kubyibonera namwe kuri kamera. Ni imodoka zangijwe cyane ku buryo bikomeye cyane kongera kuzikoresha. Abanyarwandakazi rero ubwo twari twigiriye gutabara uyu muvandimwe, tugiye kureba n'abasigaye, haje kugaragazwa imodoka ziwe aho baziparikaga. Izi modoka zangijwe bikomeye cyane nk'uko muri kubibona namwe. Gusa ibi banze kubyihererana, baravuga ati reka duhamagare abanyamakuru bagiye batandukanye twirike bano bantu bashatse gukora bino bintu. Ahari n'iperereza rishobora kuba ryatangira gukorwa kugira ngo hazi kuba hamenyekana abantu bari inyuma ya bino bikorwa. Gusa nk'amwe nk'uko mubizi, abantu benshi nyine bakunda gukora ibintu by'urugomo, ariko ntabwo ari ibintu byari bimenyerewe mu Rwanda ko ku munsi wo gushyingura umuntu habaho inkuru zimeze gutya cyangwa se habaho ibibazo bimeze gutya. Ibi rero byatumye abantu bavuga ngo uyu Mwarimu Clement ibyamuvuzweho bishobora kuba ari ibihuha. Mwarimu Clement ashobora kuba yarishwe, nubwo abatangabuhamya bagaragaza yuko uyu mwarimu yiyahuriye mu kiyaga cya Muhazi. Gusa hagendewe ku bimenyetso bimaze gukusanywa ndetse n'ibyabaye ku munsi wo kumushyingura, byagaragaje yuko uyu mwarimu ashobora kuba yarishwe kandi akicwa nabi. Ibi rero ni ibintu bagomba gukoreraho iperereza ryimbitse, kuko ni ibintu biteye ubwoba kandi ndetse n'agahinda. Nko ku muryango we birumvikana urababaye cyane, ariko mu kubabara kwawo turasaba inzego zibishinzwe zize zidufashe kuri kino kibazo, kubera ko iyaba uyu mwarimu yari yiyahuriye koko, ntabwo abantu bari buze kumugirira ishyari ngo baze bafate imodoka ziwe noneho atanahari, kuko imodoka sizo zigisha, higishaga umwarimu agakoresha izo modoka. Ariko ibimenyetso bihari byanagaragaye nuko imodoka zamenaguwe, kandi hakaba harimo harakekwaho abarimu bakorana cyangwa se abandi barimu begeranye babaga bamufitiye ishyari. Ibi rero bikaba birimo biravugwa ko uyu mwarimu ashobora kuba ari we yagambaniwe akicwa, bakaza gutangaza yuko yiyahuriye mu mazi. Mw'abantu mu ishyari riragatsinda. Ni ibintu rwose biri kugaragara mu maso y'abantu ndetse n'abanyarwanda uko muri kubyirebera nawe. Ariko bino bintu sinzi uburyo ki turi buze kuba twabyita,
nimba ari ubushotoranyi, nimba ari ugushinyagurira umurambo, nimba ari ugushinyagurira abasigaye, cyangwa se ari igihano abaturage bari kugenera uyu muvandimwe witabye Imana wigendeye, akavuga ati n'ubundi umuntu wiyahuye ntabwo agomba kuba yaba gihari ndetse n'ibikorwa byiwe byamuhaga amafaranga, mureke tubyangize. Hari abantu benshi bizera ubwo ngubwo.